الآن لغتنا الخالدة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة، ونسأل الله أن يجعلنا منهم، اللهم آمين. أما بعد، ikuzo ni shimena undi bikwiriye uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Ndasaba Allah yuko yatakinu nayi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama muba malaika akanayihundagazaho amahoro yo nabaye umurugo n'abasangira ingendo bayo n'abayikurikiye n'abazakomeza kuyikurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko twese yadushyira muri abo, allahumma amin. Hanyuma y'ibyo bagaragu ba Allah, dukomeje amasomo yacu y'ururimi rw'icyarabu ku bataruvuga mu gitabo bita دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. cyangwa se nkuko tukimenyereye ku somo rya at-tadribat. Aho tukiri mu somo rya 9. Twabonye yuko isomo rya 9 izatwigisha ibintu bibiri. Ariko tuza kwiga ku cyambere aricyo an-na'at wal-man'ut. Igitaka ndetse n'igitakwa. Yani ni gute bataka muri mu cyarabu. Muri makeya ni bimwe twita ntera mu kinyarwanda. Kuba wataka izina cyangwa sukari tuka yani ukariha wasu ukariha imimerere warigira ryiza warigira ribi, ibyo byose byinjira mu somo twize. Turangije tubona imwe mu mitako, tunabona n'uburyo ikora. Uyu munsi rero insha Allah turi buze kurebera hamwe igice cya kabiri, ariko mbere yuko tukireba turaza guhera ku somo ry'ubushize twongere dusubiremo gatoya twifashishije iyi mfashanyigisho twakoresheje ubushize. Na ubushize twize an-na'at ndetse na man'ut. Turangije tubona yuko na'at cyangwa se man'ut iyo ibayeho ibikomataniye yose muri khabar. Ariko aho ngaho nibeshe, na'at na man'ut bishobora kuza byombi ari mubtada nkuko bishobora kuza ari na khabar. Nuko insha Allah turi buze kubyerekana mu ngero tugiye kureba. Mubtada ngiye ahanga. Noneho duhita tujya kuri khabar. Khabar ndetse na mubtada twabonye yuko ari byo bintu bikora interuro y'izina. Insha Allah hari aho tuzagira twige ubundi bwoko bw'interuro. Ariko ibintu byose turi kwiga bigenda bizengurukira ku interuro y'izina. Interuro y'izina niye twabonye ko ari interuro itangizwa n'izina. Hanyuma tubona ko ifite ibice bibiri. Icya mbere ni mubtada ariryo zina ritangirira interuro. Icya kabiri ni khabar. Rero nk'uko dushobora gutaka icyaje gisobanura rya zina ribanziriza interuro, ni nako na rya zina ubwaryo dushobora kugira gute kuritaka. Urugero, igihe turi gutaka icyaje kivuga ku zina ribanza interuro aricyo khabar, turavuga urugero tuti, ariko tubanze turebe ibice. Igice cya mbere ni man'ut aricyo gitakwa, igice cya kabiri kikaba an-na'at aricyo nako al-man'ut ni igitakwa, naho an-na'at ni igitaka. Tayib, reka turebe rero ingero. Ahangaha ni igihe mubtada yaje itari gutakwa. Muhammadun muhandisun. Muhammadi ni umwenjeniyeri. None reka tumutake uwo mwenjeniyeri wacu. Ghaniyun. Muhammad ni umwenjeniyeri w'umukire. Muhammad ni umwenjeniyeri w'umukire. Nanone urugero rwa kabiri ku gitsina gore. Fatimatu tabibatun ghaniyatun. Fatima ni umuganga w'umukire. Twabonye yuko uramutse ukuyeho ntera cyangwa se urya mutako interuro yaba yuzuye. Urugero turamutse tuvuze ngo Fatimatu tabibatun. Fatima ni umuganga, iyi interuro rwose iruzuye, nta n'ushobora kubihakana. Ariko nitwongera w'umutako, nanone iyi interuro yacu iraza, turaza kuba twongereyeho igitaka wa muganga wacu. Idhan nitubireba neza, reka wenda nkoreshe kwandika kugira ngo tubibone neza. Nitureba neza ahangaha, aha kuri aya magambo abiri, uyu mutako uri ahangaha waje uje gutaka tabib, ntabwo waje uje gutaka Fatima. Fatima twamurenzeho tujya kukimuvugaho. Ikimuvuga aba aricyo dutaka, kuko iyo dushaka kuvuga ko ari umuganga twari kuvuga ngo Fatimatu ghaniyatun, bikaba bihagije. Ariko twavuze ko ari umuganga, turangije tuvuga ko ari umuganga w'iki
ari umuganga w'umukire. Idhan ibi bice bibiri byombi naati na man'ud ahangaha byaje byose ari iki ari khabar byaje byose ari khabar ni ryari rero bishobora kuza byose ari mubtada ni ryari byose bishobora kuza tukavuga ngo byose ni mubtada reka turebe igihe bishobora kuza byose ari mubtada khabar ikaza ari ukwayo nayo urundi rugero ubwo turavuga ngo hadha ar-rajulu uyu mugabo hadha ar-rajulu al-karimu uyu mugabo mwiza ngira ngo muri kubibona dushaka twavuga ngo ar-rajulu al-karimu umugabo mwiza aha turacyari kuri iki kuri mubtada ibi twabyise badal twabyise badal tuvuga yuko iyo bije gutya iki kibari iki n'iki kikabari iki dushobora gusiba kimwe muri bibi niyo mpamvu babyita badal ari byo twise gusimbura no gusimburwa ubwo nabiburi inyito ariko turamutse tuvuze ngo hadha rajulu hadha tukayisiba byaba byemewe nkuko twivugiye ngo hadha al-karimu nabyo byashoboka tuvuze ngo ar-rajulu al-karimu byashoboka tunavuze ngo hadha al-karimu nabyo byashoboka reka twikomereze noneho turebe murabona yuko umugabo twamutatse ariko tumutaka interuro itari yuzu bisobanuye yuko interuro ikeneye iki ikeneye khabar ikeneye khabar icyo ngicyo rero nicyo gihita kikwereka ko dushobora gutaka mubtada nanone dushobora gutaka khabar ubwo turavuze ngo uyu mugabo w'umunyabuntu cyangwa se w'umunyacyubahiro tabibun ni umuganga ni nko kuba umugabo yacaho ariko tukabona ari yubashye tutazi icyo akora none umuntu agahita avuga ngo hadha ar-rajulu al-karim uyu mugabo w'umunyabuntu cyangwa se w'umunyacyubahiro tabibun ni umuganga urumva mise muvugaho ni karimu twamaze kumenya ko ari umunyabuntu cyangwa se twamaze kumenya ko ari umunyacyubahiro yiyuba ariko se ni iki tugiye kumutanga amakuru tuvuge ko ari iki ari umuganga idha ibi byose birashoboka ushobora kuvuga ngo hadha talibu nako hadha tiflu at-tawilu talibun uyu mwana muremure ni umunyeshuri urumva dutatse mubtada mbere yuko twuzuza intego nkuko nanone bishoboka ko tuvuga ngo muhammadu talibun mujtahidun muhammad ni umunyeshuri w'umunyamurava muhammad ni umunyeshuri w'umunyamurava ndakekanga kugeza tumaze kubona ndakeka kugeza anga tumaze kubona navuga ko tumaze kubona incamake y'ibyo twize ubushize ibyo twize ubushize ni ibi ngibi turangije tujya mu gitabo turabyiga tunabisubiramo nk'uko byanditse mu gitabo twabonye aha ngaha mu ntangiriro atarisitase ko handitse a bisobanuye ko ari igice cya mbere igice cya kabiri rero ni irindi somo cyangwa se ni akandi kantu gatandukanye iyo tuvuze ngo man hadha rajulu uyu mugabo ninde huwa abbasun ni abbas agahita avuga ngo abbasun tajirun abbas ni umucuruzi nshaka navuga ngo hadha rajulu tajirun uyu mugabo ni umucuruzi ni uburyo bwinshi dushobora gukoramo interuro none narangiza nkataka abbas abbasun tajirun ghaniyun abbas ni umucuruzi w'umukire ibyo byose rero twagiye tubibona igice cya kabiri tugiye kureba tunakomeza gusaba ko mwajya mukora imyitozo kubera ko uko urushaho gukora imyitozo niho umenya uburyo wasobanukiye isomo naho kuba wava mu somo uri kurisoma ntabwo bisobanuye yuko uhita urimenya nanone rero mu somo ryacu rya
rya cyenda igice cya kabiri dusangamo icyo bita asmaul mawsula mu kinyarwanda ari byo bise ikinyazina ndafutura ariko twashira iri jambo ryanditse asmaul mawsula mu kinyarwanda bakavuga ngo na amazina yinyunge tayibu ayo mazina agira igitsina gabo ndetse n'igitsina gore al mudhakkar ndetse na al muannath akagira nubwinshi nubuke akagira nububi ariko none turaza kuyiga mu buke haba mu gitsina gabo ndetse no mu gitsina gore ikindi nanone agakoreshwa ku bintu no ku bantu nkuko twabonye ibinyazina bindi urugero twavuga nako ayari yo kwanza tubanze tuyamenye irya mbere ni alladhi alladhi bisobanuye wa wundi bisobanuye wa wundi alladhi bisobanuye wa wundi noneho irya kabiri ari ryo ry'igitsina gore ni allati iyo uvuze ngo alladhi uvuze ngo wa wundi wavuga ngo allati ukabuvuze wa wundi w'igitsina gore reka turebe ingero rero rero niba ikintu rugero kiri mu gitsina gore dukoresha mu gitsina gabo tuvuga alladhi niba kiri mu gitsina gore tuvuga allati urugero at-talibu alladhi kharaja min al-hind umunyeshuri usohotse nuwo mu buhindi bimana wa munyeshuri wo tuziranye wa munyeshuri usohotse at-talibu alladhi kharaja umunyeshuri usohotse min al-hindi nuwo mu buhindi dushatse twasiba ijambo at-talib tukavuga ngo alladhi kharaja min al-hindi usohotse nuwo mu buhindi hanyuma tukavuga hano ngo naam tukavuga tuti mu gitsina gore at-talibatu allati kharajat min al-hind mu gitsina gore turavuga tuti at-talibatu allati kharajat min al-hind umunyeshuri w'umukobwa usohotse akomoka mu buhindi hano tungo at-talibatu allati nawo ku gitsina gabo at-talibu alladhi tayib nanone dushobora kuvuga ngo turi kubaza manil waladu saghiru alladhi kharaja nuwe mwana mutoya usohotse w'umuhungu nuwe mwana mutoya w'umuhungu usohotse turamutse tuvuze ngo manil waladu saghiru kharaja tukakuramo alladhi akamaro kacya kinyazina kubera ko kivuyemo kakabura iyi nteruro cyangwa se iki kibazo cyaba kituzuye twaba tuvuze ngo manil waladu saghiru kharaja urumva ni nkaho zaba zibaye interuro ebyiri ariko iyo twongeyeho alladhi nibwo bisobanura usohotse bikaba bihishiwe wa wundi nyine turimo turavuga nawe tayib tukongera tukavuga tuti dushaka kubaza nyiri kintu limanil qalamu alladhi ala almaktabi ninde nyiri karamu iri ku meza nduvuga ngo iyo karamu iri ku meza ndasohotse wenda mvuye ahantu nkabwira bicaye aho limanil qalamu alladhi ala almaktabi ninde nyiri karamu iri ku meza limanis sayyaratu allati amama albayti ninde nyiri modoka iri imbere y'inzu nizindi neruro zigiye zitandukana nyuma yo kureba ibi ngibi wenda bitewe nuko twize ibinyazina nyereka ndibaza yuko bitagoranye kuba twabimenya nitunareba neza ni ibintu twagiye tugira gute twiga tugenda twongeraho ibindi none aha rero tugiye kujya mu gitabo turebe ibyo twize naam insha Allah ngiye kujya mvuga umuntu asome nundi amusubize kandi usomye asobanura ibyo asomye insha Allah twagiye Sheikh Idi aina al mudarrisu sobanura mwarimu ari he aha naam Jayid Abdul Qadir musubize naam huwa fil fasli mwarimu ari mu ishuri cyangwa se ari mu ishuri mwarimu ari mu ishuri
طيب وادي ناغاندا أسامة نعم وأين مدرس جديد وأين نواه مغاري ممشى أريه نهو نهو مغاري ممشى أريه نهو مغاري ممشى أريه جزاكم الله خير نعم نجمة مسوبيزة هو عند المدير هو عند المدير طيب أكنغاكا جرا جيزو غسوبانو لنوغو تتراكي أريكمي طيب ريكا نغابا سوبانو لي إيو دوشاكا كوفوغانغو كوا دوكوريشا عند هو عند المدير أري كوا مدير أري كومو يوبو كوا ديركتير كومو يوبو زيويتي كوا دوكوريشا عند غسوبانو را أري كوا كومو يوبو عليكم يا وزيتي بنا شيخ ايدي اين الطالب الجديد اين الطالب الجديد بسواني منيشري مشاريه منيشري مشاريه طيب عبد القادر نعم ذهب الى المكتبة اري تشانغو يجي yagiye ku isomero nam yagiye ku isomero kuri biblioteke muri make tayib usama nam dusomere man dhalika ar-rajul at-tawil alladhi kharaja al-ana min al-mudarris min al-madrasati nam gasobanura Nuhe mugabo muremure winjiye nonaha mu ishuri tayib ninde wundi wa mukosora mu gusobanura na mukosora gatoya ninde uriya mugabo man dhalika naam ninde uriya mugabo muremure uba usohotse nonaha mu ishuri sohotse nonaha mu ishuri jazakumullahu khaira tayib ngaho musubize najima huwa al-mudir jadid ni umuyobozi w'ikigo mushya tayib ninde twatangiriyeho nje twakomeje ngaho dusomere ومن الولد الصغير الذي خرج الآن من الفصل سبيرامو ومن الولد الصغير الذي خرج الآن من الفصل نعم نهو أوريا مغانا uriya mwana ni naho ninde uriya mwana muto winjiye nonaha mwishuri naam طيب uravuze uti wa man al walad al saghir alladhi kharaja al ana min al fasl usobanura ndavuga ni naho ninde uriya mwana muto winjiye nonaha nakusotse nonaha kharaj al ana min al fasl mwishuri Tayib uburyo bivuze ni byiza ariko noneho uvuge ngo nahuriye mwana ninde uyizane nyuma nahuriye mwana usotse none amushuri ninde nibwo biraba byiza kuko na rurimi rusobanura urundi maadhirata naam urumva iyo njyana atari yo nziza kuko tuvuze kuriya kubisobanura byatugora ahangaha ndaza no kubaha inama hari igihe indimi uko tuzivuze atari ko tuzisobanura mu buryo zitondetsemo tukabanza ibiba ibihera tugakurikizaho ibibanza ngira ngo no mu cyongereza bibaho cyane nuko nari guhita mbona urugero nonaha ariko iyo tuvuze ngo urugero beautiful man iyo tugiye gusobanura tubanza umugabo tukaza kubwiza sibyo tukavuga ngo umugabo mwiza kandi twabivuze mu cyongereza tuba twabanje
adjective ye cyangwa se niba nibeje ngira ngo nuko tuba twabigenje rero indimi iyo tugiye kuzisobanura tureba uburyo buboneye kuruta uko byanditse ko hari igihe uko byanditse biba bidahuye n'umuco w'ururimi rwacu cyangwa se imitere na Abdul Kadir ngaho dusubize wabnul mudi mudiri jadid naam huwa ibn al-mudiri al-jadid naam numwana wa mudiri wa delegateri mushasha wa delegateri musha barakallahu fik naam kwa komeje Ntaganda Usama Ntaganda imam لمن تلك السيارة جميلة؟ يا مودوكا زيزا نيان جيد يا مودوكا زيزا نيان نجمة هي للمدير الجديد ني الديركتيري مشاش يا ديركتيري مشا طيب ايدي شيخ ايدي لمن هذا الكتاب الكبير؟ أهو للمدرس؟ لمن هذا الكتاب الكبير؟ أهو للمدرس؟ إكجتابو نيشاندي إكجتابو كنيني نيشاند؟ إسني كم نيشوم عاريمو؟ إسني كم عاريمو؟ أسامة نكو عبد القادر نعم هو للطالب هو للطالب الجديد هو للطالب نيتو من يشوري مشا نيتو من يشوري مشا طيب ناغاندا أسامة ناغاندا أسامة دينو جامبري أين الميل عقدو أين الميل عقدو أين الملاقة الصغيرة؟ بارك الله فيك. نعم نجمة. هي في الكوب. هي في الكوب. المجكوم. تري مجكوم بارك الله فيك. طيب شيخ إيدي. نعم. ntabwo turimo turakumva kuvuga aynal kurusiyul maksur aynal kurusiyul maksur bisobanuye inte maksur harya nibyo ntibuka ikintu cyavunitse intebe yavunitse irihe intebe yavunitse irihe Abdul Kadir huwa hunaka irihariya naam dukomeje imyitozo y'isomo ryacu uyu munsi imyitozo y'isomo ryacu ry'uyu munsi ariko mbere yuko nyikomeza nagiraga mbaze niba nta kibazo cyabagiye waba afite ikibazo yabaza hanyuma tugakomeza insha Allah imyitozo hari waba afite ngiye nari mfite ikibazo naam utangira isomo naam hari amagambo mashya twize الذين التي نعم الذين التي utangira utangira usobanura ngo ni kuvuga ngo wa wundi umugabo cyangwa se wa wundi umugore نعم ariko byaje kugaragara ko الذين التي bishobora no gusimbura ikintu نعم urabashije kubidusobanurira neza mbere ngo tubwire ko bishobora no gusimbura ikintu نعم ورا ubashije kubisobanura neza byadufasha طيب ariko nkuko mubizi ibinyazina nubundi bisimbura ibyo yego nako byitwa insimbura zina ariko niba ntibeje iyo tuvuze ngo hadha uyu nitumuvuga izina haba habayeho kumusimbura rero nibaza ko byaba bisobanutse kubera ko akenshi nubundi binyazina usanga bijya mu mwanya w'ibindi bintu usanga bijya mu mwanya w'ibindi bintu almuhimu nkuko ubivuze nanone usanga igihe turimo turabikoresha turimo turaganira
turimo turavugana nabandi ugasanga iyo tuvuze ngo at-talib alladhi kharaj nango alladhi igiye mu mwanya wa talib kuko iyo dushaka twari kuvuga ngo alladhi kharaja tawilun alladhi kharaja talibun wa undusotse ni muremure naho muri kuvuga wenda ni mugufi birashoboka cyane barakallahu fikum ariko insha Allah uko amasomo azagenda yiyongera niko bizagenda bisobanuye cyabari iki abari ikindi kibazo gihari abari ikindi kibazo gihari hanyuma ari ibindi bintu ngira ngo abize ikinyarwanda barabize bita indangacinga indangacinga nanone ibingibi twize alladhi alladhina lati nibindi tuzakomeza twiga bimeze mu buryo nanone bishobora kuba indangacinga bishobora kuba indangacinga ibyo bita niba nibeshe relative pronoun niba nibeshe mu cyongereza na ubwo abazi izo ndimi bahita babibona iyo turi kubikoresha twagiye rero mu myitozo niba nta kindi kibazo gihari cyangwa se icyifuzo hano bari kuvuga ngo ikara waktub soma unandike aha ngewe ndavuga ngo soma unasobanure unandike soma unasobanure unandike twagiye Sheikh Idi الطبيب جديد في المستشفى اها في المستشفى والطبيب الطبيب القديم في المستوصف طيب كان بانز مفوق amagambo mashya كان بانز مفوق amagambo mashya mwihanganire nabyo طيب mere yuko tujye mu myitozo reka tubanze turebere hamwe amagambo mashya al-kalimat al-jadid amagambo mashya hari ijambo al-maktabatu bisobanuye bibliothèque cyangwa se isomero iyo tuvuze ngo al-maktabu ifite bama idafite ta biba bivuze ameza cyangwa se ameza yo mu biro cya pipitre n'ibindi nk'ibyo ngibyo ariko iyo tuvuze ngo al-maktabatu tuba tuvuze isomero al-ana bisobanuye ngo akakanya al-ana bisobanuye ngo akakanya akazi ijambo al-mirwaha al-mirwaha bisobanuye vandrater ntabwo nzi uko bayita mu kinyarwanda nzi ko tukunda kuyita vandrater sinzi niba ikinyarwanda gihari hakaza al-mustawsafu al-mustawsafu niyo bita dispensaire cyangwa se ikigo nderabuzima al-mustawsafu niyo bita dispensaire cyangwa se ikigo nderabuzima mu gihe mustashfa ariyo bita hospital cyangwa se hôpital ibitaro bikuru mustawsaf ni ikigo nderabuzima ariyo bita dispensaire hanyuma mustashfa niyo bita hospital cyangwa se ibitaro bikuru ngira nganga birasobanutse hanyuma al-madrasatu thanawiyatu al-madrasatu yonyine bivuze ishuri ariko iyo twongeyeyo athanawiyatu tuba tuvuze secondaire al-madrasatu thanawiya bisobanuye secondaire secondary kuko ijambo athanawiya ni secondary طيب هكذا الوزير الوزير بسواني مينيستري الوزير بسواني نغو مينيستري شهير إلي جامبو تقاري بو نبوشيزي بسواني تينو تيزوي هانيما حاد حاد ني تينو تيشاي تينو تيميزي يعني حاد ني تينو تيشاي ني تينو تيشاي نيكو نابي فو niko nabivuga ngenekereje mu kinyarwanda iyo bavuze ngo iki kintu kiracyaye bakoresha iryo jambo hadun tayib tugiye kuvuga nk'icyuma gityaye n'ibindi angaba tuzaniye baitun baratubwira ngo ni nar ni man'ud ni cyata noneho batuzaniye jadidun baratubwira ngo ni man'ud aricyo icyata imyitozo rero tugiye kurebera hamwe yibanzemo
ikinyazina ndafutura cyangwa se icyo twongeye twita indanganshinga nanone kikaba kiba ikaba yibanzemo imitako niyo tubonye muri zineru nam Sheikh Idi urongera udusomere iyi neru At-tabibul jadid nam At-tabibul jadid fi al-mustashfa wal والطبيب القديم في المستوصف في المستوصف نعم ngo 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 umuganga wake umuganga mushya ari mu bitaro naho umuganga wa kera ari muri ikigondera health center ikigondera buzima ikigondera barakallahu fiik kwagiye niyumuru Abdul Qadir al-qalam al-maksum al-maktabi al-maktabi naam ikaramu icitse iri ku meza ikaramu icitse naam ikaramu icitse na give out chef ikaramu icitse ikaramu yavunitse yavunitse naam sorry bye anati irihe naam naati naati ni maksur maksur man'ud man'ud ni qalam ni qalam ikindi kizabamenyesha ko iki ari naati iki ari umutaka iki ari igitakwa ikizabikwereka nuko naati cyangwa se umutako wisanisha n'icyo watatse iyo icyo watatse gifite alifu na lam na urabigira iyo gifite ikimenyetso cy'igitsina gore n'umutako uza mu gitsina gore gutyo niba icyatatswe gifite dhamma n'umutako uza ufite dhamma gutyo na Sheidi ndakugaruka kuko nari nibagiye kukubaza at-tabibul jadidu fil mustashfa umutako urihe at-tabibul jadid fil mustashfa fil mustashfa at-tabibu niwe mutako umutako mu kinyarwanda tabibu ni umuganga urumva baye umutako ntago byaba bisobanutse urumva icyatatswe ni at-tabib ni at-tabib urakoze cyane ubwo umutako ni uwe umutako ni al-jadid umutako ni al-jadid barakallahu fik twagiye Najima al-mirwah al-jadid fi ghulfat kabir طيب نسoma gutyo ngo al-jadid nago biri bugaragara ko umutako ari igitsina gore المروحة الجديدة في الغرفة الكبيرة في الغرفة الكبيرة طيب بسوانو يا فاندراتير انسا المشومبا تنيني المشومبا تنيني ومتاكو قريه هانو عريمي متاكين غاي ايبيت وين ووه الجديدة نا الكبيرة الجديدة نا الكبيرة طيب وادي شيخ ايدي زمرين يا شيخ ينيرو نعم اللغة العربية سهلة اها رورمي ابو رورمي ربيتش عربو روروشي رورمي ربيتش عربو روروشي متاكو اوريه متاكو نسهلة متاكو نسهلة وادي عبد القادر الولد طويل الذي الولد طويل الذي خرج من الفصل الان طالب طالب من الهند ها انا مريمري asohotse usohotse usohotse na na usohotse mu ishuri akakanya
n'umunyeshuri ukomoka mu Buhinde. Ukomoka mu Buhinde. Jazakallahu khayran. Tayib, ibisigaye uko ari bitanu ni ukubisoma mukanabisobanura mukanabyandika insha Allah taala. Na ahangaha umwitozo ukurikira reka tugende dufatamo bike bitewe nuko igihe cyashize. Umwitozo ukurikira baratubwira bati barimo baratubwira bati imla ilfara nako imla fil farah fi ma yali bin na'ati alladhi bayna qawsayn ba'da tahliyatihi bi al 'inda al-luzum ngo uzuza mu myanya itarimo ikintu muri ibikurikira umutako alladhi bayna qawsayn uri mudukubo ba'da tahliyatihi bi al ngo wabanje kushiraho alif na lam 'inda al-luzum uraza gushiramo umutako ushiremo alifu na lam. Tayib Sheikh Idi Twadiye aina al mudarris al jadid bisawani umwarimu musharihi. Tayib abandi nagaru gusobanura inshallah. Aha عبد القادر نعم التاجر الكبير في السوق في السوق. طيب نجمة أنا الطالب القديم قايش لما جسنا قول أنا الطالبة القديمة أنا الطالبة القديمة ما شاء الله بارك الله فيكم. طيب هانيما كاني na gatanu n'umunani n'icumi ni imyitozo yo mu rugo insha Allah. Kane na gatanu n'umunani n'icumi ni imyitozo yo mu rugo kuri uyu mwitozo twagiye ikara. Hano bari kuvuga ngo soma ngiye gusoma musubiramo insha Allah. Ndasoma musubiramo at-talibul ladhi kharaja min al-fasl al-ana min Indonesia at-talibul ladhi kharaja musubiremo at-talibul ladhi kharaja min al-fasl al-ana min Indonesia. Tayib turasoma duke الطالب الذي خرج من الفصل الآن من إندونيسيا من إندونيسيا. نعم عنك بسواني ومنيشوري أسوهت موشوري أكاكانيا أكوموكا مري إندونيسيا. الكتاب الذي على المكتب للمدرس الكتاب الذي على المكتب للمدرس. نعم اجتبو كيريكو ميزا نيشو مغارم لمن هذا القلم الجميل الذي على المكتب. نعم قلنا نيري كرم نزيزا إلي كميزا البيت الكبير. طيب الذي في ذلك الشارع للوزير ngo inzu nini iri kuri ura muhanda ashari ni umuhanda lil waziri ya ministre asariru alladhi fi ghurfati khalidi
في غرفة خالد في غرفة خالد في غرفة خالد مكسور نعم igitanda kiri mu cyumba cya Khalid cyavunitse cyangwa se kiravunitse طيب المهم murabibona neza hano bari bari kutwereka alladhi bari kuduhingira izo zo ni ingero zirimo alladhi ariko allati nahise nyibereka nago turayigeraho kugira ngo nituyigereho insha Allah izatworohere niba nta kibazo gihari twasoreza nga insha Allah kandi mutwihanganire kubw'igihe kinini twakoresheje na لعلنا نكتفي بهذا القدر وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جزاك الله خير نعم وجزاكم